cyane w'icyamamare. Ebana, muraseka imbavu ziracikamo kabiri. Arasetsa ni igitangaza. Uyu mugabo twamusabwe n'abantu benshi, batubwira ngo tuzamubazanire, abaganirize, ababwire ku nkuru ze zisekeje, ababwire ku magambo meza y'urukundo, atubwire amazina ye nawe turusheho kumumenya, ko abantu benshi murakurikirana iki kiganiro. Nzi ko uyu mugabo muzamukunda cyane. Uraho neza wa mugabo? Muraho, muraho. Amashyo. Amasogori. Gira umugore. N'abana. Urakoze cyane. Yego. Ni ukuvuga ngo rero abantu benshi bagiye batubwira ngo uzi kuganira pe, ngo urasetsa cyane. Abadamu bagukunda kubi, mbese baratubwiye ngo uri imana yabo. Ese ubundi amazina yawe watwibwira, nubwo wenda twe tukuzi, ariko ukibwira abagiye kudukurikirana kugira ngo tubone uko tuganira nawe, udusetse, utubwire ya magambo yawe asekeye? Ya, abenshi banyita icyamamare, imana y'abadamu, mitoma, bwege, bamenya uwabibasize. Uwagize ate? Uwabibasize. Ayo mazina Kuko yose? Impamvu bavuze uwabibasize, nasashe ndi muto cyane. Washatse? Kandi abenshi byarabananiye. Ngo washatse ki? Ndi muto. Washatse se ufite imyaka ingahe? 32 y'amavuko. 32, ubwo ni umwana muto. Numvaga ndi umwana, kuko numva najya sengani budavuga ngo gire vuba, najya apfa nta mwana afite, bakamama nikara. Reka da, harya ubu umaze kugira abana Ni bangahe? umwana umwe. Ubu ni ukuvuga ngo uri umugabo urubatse? Umugabo w'umwana umwe n'umugore. Umwana wawe wamwise nde? Kwizera Olivier. Umugore wawe se yitwa nde? Ni Messi namwita. Maso y'inyana murunywere wamuta sate. Ariko hari akandi kazina wahoze utubwira tutaratangira kuganira. Namwise urunyanya, ya, ibintu nk'ibyo byose. Ngo wanamwise ya Na ya soya. Ni soya, ni soya. Ngo ni Uradusekeje cyane wa mugabo we. Nuhanga ayo mazina yose nayo Yose. wahaye Yose. umugore Yose. wawe? Ni umugore wanjye nkunda cyane. Naturanyije mu badi. Watoranyije mu Batatu bandi. bariyahuye, 41 barasezererwa. Yama, ngo baki? Batatu bariyahuye. Byagenze bite? Ku nkunda amaboko nabaze ngo umugabo ajya ryari, musohokana ryari, bamusasira ryari, bamunanira, bamwe baritahira muri by'ukuri. Ubu yatubwira iyo nkuru neza, ngo batandatu biyahuye, ngo byagenze Bariyahuye, nabaze umugabo ajya ryari. Ubaza umugore? Gana- Uwo mubana? Uwo tubana yarabisubiza byose. Ahubwo uwasezewe no mu Bugesera bwa nyuma. Ndamaze umugabo ajya ryari, musohokana ryari, bamusasira ryari, byose muha zeru. Ikibazo cya mbere bamubaje uti umugabo ajya ryari, agusubiza Avuga ngo ko atabizi, kandi saa tatu muha zeru ya mbere. Zeru ya mbere barayiriye. Banayimuhaye kabisa. Ndamaze umugabo musohokana ryari, ngo ntabwo azi, kandi ku cyumweru mu ya kabiri. Mubaze igihe Umugabo ngo basasira. basohokana Ku ryari? cyumweru. Ubwo ubu muhaye zeru ya kabiri, kuko Mubaze bamusasira ryari, avuga ngo ntabyo azi, nabwo mu ya gatatu. None se umugabo amusasira ryari? Ubyutse urasasa, ugiye kuryama urasasa, niyo ubyuke urasasura, ukongera ugasasa kugira ngo ya myanda itaza kukujya ikaza kugwaho. Uko ukongera ugasasura, ugasasa. Ibintu nk'ibyo nyine. Ubwo mukubise zeru eshatu. Zeru eshatu. No gusezera byari biri hafi aho ngaho. Mwendaga gusezerana. Abavuyemo nk'umusonga nyine, avamo gutyo. Ngo abavuyemo nk'iki? Nk'umusonga, ataha uko yaze. Cya, urasetsa ko Na n'ubu baracyarira. Baracyarira na Nuko n'ubu. ubwo baratashye. Abaratase, fata igihe cyo kujya kurambagiza rwose, mwivanamo bikomeye. Gusa kumwivanamo byaragoye, kuko namukuye imyaka 2 n'igice. 2 n'igice. Kumwivanamo nawe wabyumva, nari namutuze mu mutima, musohokana ku Gisenyi, ku mazi magari, mbese ibintu nk'ibyo, nemera mumutagazaho byose kugira ngo ndebe ko namusaba mu mago, biranga. Biranga. Ya, na n'ubu baracyarira, abandi bariyahuye. None se ya seya yawe harya, ngo rwa runyanya, niba ngo ari iki, maso y'inyana, harya ibindi watubwiye Ubu ni- noneho rero ni ya soya, ni rwa runyanya. N'ubu iyo ageze mu rugo afata igihe gusuhuza umwana, nkamuterura nyina akabizo, gutamikana hafi aho. Nawe bizaba nabo bageni nawe Ubwo se imyaka ingahe yose mumaranye muracyari abageni? Tumanye, tugiye kumara imyaka 2 mu kwa munani, tujya tumara imyaka 2 tubana. Mu kwa munani muzaba mumaranye 2 imyaka ko 2. tubana nk'umugore n'umugabo, kandi rwose akabizo karahari, gutamikana, urukundo rurahari kabisa. Muracyakundanye? Kabisa. Ni seri, ni susu, ni hani mutima mwe gusomana. Uzi kumukubita ibibizo byinshi cyane. Ayayayayaya, yaba niwe mugabo nahisemo, niwe mugabo natwanyuze mu bandi bose. Niko akubwira. Uzi yuko namutwaye umusore agomba gufata irembo? Reka reka. Ya murusi ibisoro, namwe ati umugore mwiza, maso nyina mwe bamuruta sate, aravuga ati ze mu mutima wawe iteka. Arakoze ko numva uzi imitoma myinshi. Ubwo nk'amagambo umuntu yabwira umugore we barakaranyije, cyangwa se nk'iyo mugiranye akabazo, ni nk'ayahe magambo ubwira umugore wawe akishima akizihirwa? Ndagenda nkabaye nkamubwira ati: "Umugore mwiza iyo atitabye icyo gihe, ugenda gake." Ugenda gake. Buriya ikintu cyica abantu ni kimwe, ni uko bagenda reka kugenda gake gake mu rugero. Ukamubwira ati: "Umugore mwiza, amaso y'inyana, ese bitangiye kumera bite ko umuntu atangiye kuzamo ibitoki mu rukundo rwacu?" Agatangira agaseka. Ukamubwira jya gusohokana, jya gutuza haguke mu mutima. Ya ntabwo byajya adaseke, kuko abadamu bakunda ibyiza, urabizi. Nk'imitoma se ukunda gutera umugore wawe agaseka akishima? Ndabaye nkafata umwana nkamusoma. Iyo yayize akurikiyeho na nyina nawe nkamusoma. Ahubwo umudamu atazajya kukwibonamo cyane bikomeye. Ariko ngo hari umudamu wahase amagambo y'urukundo ngo aguharya n'ibitanu hari wampaye 5, hari wampaye 10, hari n'uwabwiye akajyama inka. Yes, ni benshi bagiye babima. Hari n'uwo ugiye kumpa inka y'umugabo kandi atariye, usanga ni ikibazo. Wowe wari ugiye kuguha inka y'umugabo ze, byagenze? Uwo namwese inka ugiye kumpa niyawe? Ati: "Ni iy'umugabo." Namwe ati: "Yagutuma ababyeyi." Wari wabigenjeje ute? Nari namuganiriza cyane, asaba kumusura ajyayo, ahubwo ati: "Nkwaye inka n'umugabo ari umusirikare, ataza rimwe mu kwezi." Ati: "Nkwaye inka azasaba wayitwaye." Namwe ati: "Wowe." Atazasanga Ati umugabo wayitwaye. Yatagutuma ababyeyi, atakwirukana, nyogose yakaguhana, ugasaba bibaye ikibazo kirekire. Ati ugasanga bibaye ikibazo kirekire. Nuko rero ubwo uwo mugore ubu uramubwiye uti: "Inka wiyimpa." Namwe ati: "Inka wiyima, kuko byatuma musenyera, kandi si byiza kujya gusenya urugo rw'umuntu." Ndamubwira ati: "Wowe inka yihorere, ujyamo iki kintu wabona kitari inka." Ni umugore namusozereze, na n'ubu aracyampamagara, none nayize kopozi. None se umugore wambwiye ngo wari ugiye kwiyahura, nuko ukamugarura mu rugo, harya Nawe agiye kwiyahura. Nawe mugore mwiza, ko umuntu uri mwiza rwose, niki gitumye ujya kwiyahura, ukiyambura ubuzima? Ahubwo ati: "Umugabo wanjye ati amaze kunkeke, mugihe inama y'ukuntu yabijya kujya wiyahure." Ndamubwira kwiyahura ni icyaha, ni icyaha Imana itajya ibabarira. Mugihe inama yo gusubira mu rugo, yajya amuhaye na 2 nari ifite. Na 2 byawe warabimuhaye? Cyane rwose, abikenyereraho. Ahubwo umenya kubera amagambo yawe meza ushobora kuba uca inyuma Ahubwo baba bavuga ngo ndi indaya, abandi ngo ntibamenya, ngo ndi mitomo, gusa njye nkabigendera kure. Yasoya ntabwo yica inyuma. Uriya mugore ndamukunda cyane, namwimariyemo. Namwe yasakunda kuko yanyage, kandi wese gusa yabiteganya kunyaga. Ngaho ntekerereza, ubwira abadukurikiye yasoye yawe ukuntu mwabonanye, ukuntu wamufatishije. Uriya mukobwa kumukunda nyuma utagaza wo mu karere ka Bugesera, namukunye n'igice wo mu Bugesera, ndamwaga. Ariko uyu nguyu uwo turi kumwe wabyariye umwana, namutese bintwaye ukwezi kumwe gusa, iminsi 30 niyo byantwaye kugira ngo mbe musiye mu mago. 30 30 namo twahuye muganda mwase, umukobwa muto, imibare yawe 10 arayinyima, aragwafatira ibuye isaa 3 ndayibura. Sanga Waramubwiye uti: "Imibare 10." Amirigwi arabwira ati byahigwa bwa kabiri, nabwo arayiza mu dumwe biba 8. Ndamubwira ati: "Mukobwa muto, fora kandi ushobora kujya kubera umugabo mwiza." Ni nyuma nibwo yabwiye ati: "Fata yuzuye ujye umpamagara." Mutete ukwezi n'igice, mwereka ababyeyi, mwereka igihe nubatse mu kuvoma amazi. Mu by'ukuri umukobwa anyemera gutyo, nuko byageye. Ubu muzanye mu rugo? Cyane, ndasaba kujya kumukwa. Urashaka kujya kumukwa? Gusa inkwano nayibuze, yari yaguriye, turasohokana, amafaranga turayamara nanone kandi. Ujya unyuzamo ukanamusohokana? Twagiye kurara mu Karuma, tujya 40. Warambwiye ngo ni ukwica, harya iki? Kwica igini. Uba wagiye kwica amagini. Kandi uwambaye neza agaragara neza, kandi iyo tugenda dusohoka tuba twambaye neza. Urugo rwiza ni ijuru rito kabizo kumusoma. None dusohoke, ahabwa ngo ntabwo ushaka kujya kwiga ntega moto. Ngo ntabwo ashaka. Nagiye kuri moto, najya kuri moto birajya binkosomye cyane bikomeye. Inkwano ibirarangiye. Yarahiye, ndimo gutangira bundi busaza. None ubwo uzabigenza ute? Nakamye ikimasa, nakora iki? Ubu ndenyeye inkunga ry'abantu bantera, sinzi ndabanga 60 kugira ngo nerekeze mu mujyi wa Byubaya mu Rukomo. Ntabwo byoroshye. Amafaranga ni ugukusanya tukagutera inkunga. Umaye igihe, umumaye 2, uko Imana ijya musohoza, nyamuneka ndasabuye kwiyerekana. Ariko no mu birori byawe ntabwo uzasetsa abantu ngo bakumve? Ntabwo mbizi. Gusa umuntu twaganira arabwira ati: "Wowe uri icyamamare koko." Ndavuga ati: "Bavuga ngo bugiye kurajya ko bagiye kuyabura." Turi icyamamare. Imana y'abadamu ngo mitoma ngo ubwenge ngo bamenye ngo wabibasize, ariko bimukunanira gake gake. Oya winanira. Ntabwo byoroshye. Nibwo usigaye warabibashije. Ntabwo byoroshye ewana, ni ukubita ibifusi abakemwe hasi banyisura, bamwe baranyabura, ni ukubabona bagenda, bamwe barabura. Nuko rero twari turimo kuganira, abantu bari bakunsabye ngo mbakugezeho muganire, ubasetse, ubabwire ubuzima bwawe, ariko. Ubutaha tuzongera dukorane ikindi kiganiro. Ndakeka nitugukenera tuzakubona kugira ngo turusheho kuganira, abantu bakumenye. Wa mugani tuzanagufashe turebe ukuntu twaterateranya inkunga ya soya tujye kuyikwa Ya, ako kantu kwa runyanya ya tomati yawe. Nuko papa Mitoma harya ngo Imana y'abadamu. Mitoma bamenya wabibasize. Hari akantu kare wahoze umbwira ngo harya ngo abagore ngo nibo bagize nibo bavuze ko Yesu yazuke, umugore n'umutima w'urugo. Ubwo rero urumva utubikiye twinshi cyane. Tujyanye tuganira gake gake, ariko mu by'ukuri ikintu kidazinya ni ujya iwabo wo mugore nkayerekana umwana, nindamuka avuye wenda umutima wanjye uzaruhuka. Uzaruhuka. Mba numva mfite ikiniga. Ubwo rero urumva ubutaha tuzarushaho kugirana ibihe byiza no kuganira neza cyane. Sezeraho abantu twari turi kumwe badukurikiye, ugire ijambo ryiza ubabwira bamenye Navuga ngo nibwira murota Imana kandi kure y'amasoko y'umutima, mu by'ukuri muzongera mumbone ndi icyamamare, nawe urabibona. Cyane. Ku myaka mike, umugore n'umwana ni ibintu merita kuba nageraho gusa n'uzakunanira. Oya, ubona abantu bagiye bapfa, ba Baravani bapfa ba Manikara, abandi barapfa bakomeye. Ngo So bande? Ba Baravani baragiye babaha Manikara, wana yapfuye nta mwana afite. Reka da. Ndavuga ntiyagane aho mugihe wawe atabaze kugira masoze. Ntabwo biba byoroshye mu by'ukuri. N'aba Kizito. Ba Kizito banyuraho, bagiye poye, twarabanye mu gihe inama ndamubwira ati gukubita umugore nyamuneka si baro hasi dukine, ariko biraga biregaho baramujyana, nawe urabyumva ariyo wapfuye urufu. Na n'ubu. Na n'ubu me ubusa bwaragiye. Naho ubutaha rero ku bantu bari badukurikiye tuzongera nimunye tukuzane. Mujyambona mu by'ukuri bamarinywa akazi gasanzwe, ndi icyamamare ariko nkora n'akazi gasanzwe mu buzima bwa buri munsi, umwana nkamusakira igikoma cyo kunywa na nyina akatangira agatese igitekerezo kikamugeraho. Urakoze cyane. Ya, Imana ibahe umugisha cyane.